Ubaye uri umunyarwanda ukunda imyidagaduro y'ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda, ntabwo waba utazi inyubako ya Gen-Z Comedy ikunzwe kugaragarizwamo impano. Uyu mwanya rero umujyi wa Kigali ukaba wasinyanye amasezerano n'imikoranire n'abategura ibirori byo muri Gen-Z Comedy. Wakibaza rero byifashe gute, bimeze gute? Biyemeje ko bagiye gukorana n'iyi nyubako ya Gen-Z Comedy mpaka na mwisho, bakomeza no kuzamura impano z'abakiri batoya. Umujyi wa Kigali, nk'uko nabikubwiye, wamaze gusinyanya amasezerano y'imikoranire n'abategura ibitaramo bya Gen-Z Comedy, wiyemeza kubashyigikira mu bikorwa byabo bya buri munsi. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi YouTube channel, reka ngusabe gukanda subscribe kugira ngo tujye duhura mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ndaruhutse Merci wamamaye nka Fally Merci utegura ibi bitaramo yavuze ko ari ibintu bishimishije kuba binjiye mu mikoranire n'umujyi wa Kigali. Ati: "Icya mbere ni uko bemeye kudushyigikira, hari inyungu nyinshi tuzabikuramo kandi bizagirira akamaro Abanyarwanda, by'umwihariko ababarizwa muri Gen-Z Comedy." Ese koko nawe aho uherereye ukunda kujya mu iyi nyubako ya Gen-Z Comedy kureba ibirori biba byabereyemo bya buri munsi, ibirori bikurura abatari bakeya? Ku rundi ruhande, Fally Merci yavuze ko umujyi wa Kigali icyo wabasabye ari ugukomeza gutegura neza ibi bitaramo, uretse gususurutsa abakunzi b'urwenya bikaba byanakomeza kuzamura impano z'urubyiruko muri rusange. Umujyi wa Kigali usinyanye amasezerano na Gen-Z Comedy yitegura kuzuza imyaka 3 itangiye gukora hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda. Kuri ubu ikaba ari cyo gitaramo cy'urwenya kiba mu buryo buhoraho hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda, cyitabirwa n'abafana b'imyidagaduro batari bakeya. Ibitaramo byatangiye muri 2022 bizwi cyane mu gusetsa abantu, ariko bikagira umwihariko wo kuzamukiramo abanyempano bashya muri uyu mwuga. Ni bimwe mu bitaramo byitabirwa n'abatari bakeya. Ibi ni ibikorwa rwose by'indashyikirwa. Gen-Z Comedy ni ahantu rwose hazwi nko kujya kureba ukeneye kwishima, ukeneye kunezerwa, ufite stress, ugana Gen-Z Comedy byose barabikemura, kubera yuko uko bwije n'uko bukeye, amanywa n'ijoro, baba batumiyemo abanyempano benshi bagiye batandukanye. Ni bimwe mu byitabirwa ku rwego rwo hejuru, aho biba kabiri mu kwezi. Urumva yuko ibitaramo aba ari byiza kandi binabereye amaso. Nimba koko nawe ukunda Gen-Z Comedy, usige udutima muri comment, ukande like kuri iki kiganiro kugira ngo tujye duhura mu biganiro bigiye bitandukanye, ukore na subscribe. Ukomeze ugire ibihe byiza, cawu cawu.